Dukomeje kugenda tuganira giye muri kumwe n'umuri kandi mukomeje kugenda muganira ndi MCTO n'uyu munsi rero turaza gukomeza turaza kuganira ku biki uyu munsi babita ngo ni biblical giants n'abantu banini babayeho ku isi banini barebare babitaga ibihanda n'abantu bakomeye cyane banini amoko manini barebare babayeho baturutse kuri bande turaza kugenda tubihuza turebe n'icyo biri bivugaho n'uburyo bagendaga barangira kuko bose bari abantu b'ibihanda bari bakomeye imbere y'ubwoko bw'Imana ariko kuko Imana bagishikiye ubwoko bwayo bagendaga Imana ibabagabiza bakabarangiza harimo abanake harimo abamuzi harimo abitwaga ngo Demim harimo abazwi nk'abasuzi abo n'amoko atandukanye muri Bibiliya harimo abarafa abakomokaga kuri bande turaza kugenda tubareba harimo abanefilim harimo barabanaki twaze tuvuga undi wakomeye cyane uzwi cyane ni Goriyati ariko yagiraga nabo bavukanaga abandi nabo turaza kubareba teologiye bamwe bemeza yuko ngo bamwe mu bahunze ari bahungiye Filistia muri za Filistia bageze Filistia bamwe mu bakomokaho hakomotse umugabo witwaga Goriyati w'Igati wari ukomeye cyane amateka Goriyati w'Igati rero yoyo arazwi cyane yari umufilistia ukaze wahabuye ingabo za Isirayeli bose bakajya mu muziko ubwo Dawidi yagendaga agiye kureba bene wabo buryo bameze isebwa amwoherezaga ati genda ndebere bene wanyu buryo bameze yaragiye asanga abantu bose bikanze bafite ubwoba hari umugabo ngo uteye ubwoba w'igihanda uteye ubwoba cyane ubundi Goriyati nkuko bivuze n'Igati bavuga ko ngo yari umwe mu bagabo bari bakomeye cyane ngo ushobora kuba akomoka kuri bari abagabo turi kuvuga babanaki nkuko iyo ugenzuye muri Yosuwa 11 ukagenzura basanga ngo yarakomotse kuri abari abantu nari maze kwivuga ibyo ngibyo niko no mugabo wakoze ubushakashatsi abivuga no ibijyanye n'uburebure bwa Goriyati bamwe babivuga uburyo butandukanye bavuga bamwe abenshi bemeza 6 cubits cyangwa se cubits 9 abandi bakavuga ngo zari cubits 6 nkuko nari maze kwikubwira usanga batabihurizaho ariko icyo bazi nuko Goriyati yari umugabo muremure ko byagenda kose yari umugabo muremure uteye ubwoba w'igihanda abantu bose baramurebaga bakikanga kuryo ngo niyavugiraga aho yari ari mu rugerero ngo abantu bose barikanga ngo bisire bagahita bajya mu mwobo reka tubihuze n'inyandiko z'uno munsi rero bundi bavuze ngo 6 cubits bavuze ko Goriyati yareshyaga niyo mpamvu abantu babibara nabi bakabara ngo Goriyati ngo agiraga metero 6 ntabwo agiraga metero 6 Goriyati yari umugabo muremure wagiraga metero 2 n'amasantimetero 78 ubwo gahuza zirenga utuntu urumva Goriyati nuko nguko yareshyaga abantu batabizi iyo asomye amakomentari asanga umva avuga ngo uzumbara abantu bavuga ngo yagiraga metero 6 ntabwo yagiraga metero 6 Goriyati yagiraga izi kabiti 6 bavuze iyo uzishyize muri metero zingana na metero 2 n'amasantimetero 70 urumva niyo yafi metero 3 yari umugabo muremure cyane ikindi intwaro yagendanaga yitwazaga nko twarimo tubivuga reka tuvanze dufata urugero rwari yakote yambaraga iriya kote yambaraga ryari rifite paundi 125 izi paundi bazishyize mu biro bisanzwe kavuga ngo paundi 125 izishyize mu biro bisanzwe yambaraga ikote ripima 56 n'amagarama 699 sinzi niba byumvikanye ni yambaraga ikote ripima 56 na garama 699 hafi 57 ikindi yagiraga icumu rinini iteye ubwo ryapimaga paundi 15 ubwo icumu ryo ryabapimaga ibiro 6 n'amagarama 800 ibiro 6 n'amagarama 800 ingofero ntabwo bavuze ibiro yapimaga iyo uri mwambaro yambaraga mu gituza ntibavuze ibiro yapimaga ibaza umuntu wambaraga ikote y'ibiro 56 wowe niyo ubyikoreye birakunanira ntiwahaguruka hure abaga bari barebare bari nabanini cyane rero ibyo byose akabyambara no akajya ku rugamba muziko Dawidi bashatse kumuha ngo yambara imyambaro y'urugamba arabati wapi ibyo sinabishobora nimwigumanire asoka n'umuhumetso ameze uko asanzwe ngo ibi ntabwo nabishobora iyo usomye kuri Babiloni inyandiko ya kera yitwa Sota nawe yabivanye muri Babylonian Talmud
izo nyandiko za kera nimujya mwumva mbivuze nyine ntibikabakange. Goriyati bavuga ko ngo yari umuhungu wa Orupa nawe yari muramukazi cyangwa se ndabyita gute se, yari umukazana wa Naomi, bari basangiye nyirabukwe na Rusi muramuzi. Rusi yari wabyaye Obedi abyara Yesayi abyara Dawidi. Noneho nk'uko babivuga bemeza ko ngo uyu Orupa ubwo yavaga hariya yagiye akajya mu Bafilisitiya, ubwo yaramaga gutandukana na Naomi. Ndi kwifashisha sota ni inyandiko y'Abayahudi ya kera bizera, ni imyizere yabo nyine. Bavuga ngo yagiye ajya mu Bafilisitiya, agiye mu Bafilisitiya iminsi yamazeyo ariko yagiye arabyara. Urumva umwe yaragiye abyara uzacungura isi, undi abyara uzamurwanya. Umwe yaragiye abyara uzarwanya Abisirayeli, undi abyara uzabakiza. Ubwo Rusi yaragiye abyara Obedi abyara Yesayi abyara Dawidi. None undi nawe yaragiye abyara uriya mugabo twabonye. Orupa yaragiye abyara bavuga ko ngo yagiye akabyara Goriyati n'abandi bahungu 4 bari bihanda. Uyu musini wagarukeho tuzagira iki ko baganira n'abari bateye ubwoba. Buriya Goriyati yagiraga abandi bavandimwe 4 bavukanaga, bari bateye ubwoba bakomeye cyane. Bishatse wazabisoma wareba muri izi nyandiko za kera. Ikindi amateka agaragaza yuko Orupa na Rusi buriya baravukanaga. Iyo usomye muri Midrash ni inyandiko y'Abayahudi bizereramo, ni inyandiko zabo batoraguye ngo za kera, basanga ngo muri Midrash yari handitse yuko ngo bavugaga yuko ngo Orupa yari umuvandimwe wa Rusi. Bose bavukaga ku mugabo wa umwami wa Eguloni, ku mwami twaga Eguloni w'umumowabu. Isere yari umwami nawe w'abamowabu. Ni inyandiko ziri aho ngaho, ubwo nawe wazasoma ukareba. Ntabwo bivuze ko byose ari ukuri, ariko iyo ni imyizerere y'Abayahudi nkubwiye. Ngayo ngo Goriyati wamwumvise. Goriyati rero naho ngaho akomoka mu Bafilisitiya, ibyo byurabizi. Ariko amateka agaragaza yuko ngo Abafilisitiya akomokamo nubwo afite amaraso y'Abafilisitiya, ubundi yari umunaki ukomoka muri bari abanaki birukanwe na Kalebu bwarwanaga ashaka kwigarurira imisozi hariya muri za Kiriyataruba. Yagiraga ikote ryapimaga ibiro 56 n'amagara 699, akagira icumu ryapimaga ibiro 6. Ngayo ngo yapimaga metero 2 na santimetero 74. Ubwo nawe wabyumva yari umuntu udasanzwe cyane. Rero nakubwiye ko hari abantu babisoma nabi kubera ko baba batabanje guhindura mu ngero z'iki gihe, bakavuga ngo yapimaga metero 6. No, ntabwo ari byo. Yapimaga metero 3, hafi 3 nyirumva. Ariko Imana ishoboza Dawidi wari umwana mutoya tarumenyereye iby'urugamba cyane, atari warigeze agira n'ahandi hantu namwe arwana iby'urugamba, atari yarize n'iby'urugamba, musi umwe aramutsinda. Bundi bavuga ko ngo buriya Goriyati yari umugabo umenyereye iby'urugamba cyane, yari yarwanye intambara nyinshi cyane, ariko Uwiteka ashyigikira Dawidi aramutsinda. Uzi ikintu gikomeye ngaho wakwigamo nuko intambara Uwiteka arimo nta na rimwe yatsindwa. Ahubwo ikibazo twebwe abantu tugira ko dushaka kwiyobora, ariko uri kumwe n'Uwiteka ukabuza icyo yakuvuzeho uzatsinda humura. Nubwo abona amahanga kuri imbere akomeye cyane, nubwo abona uri mu ntambara zitoroshye, ariko uzazitsinda. Hari abandi bantu babayeho bari batoroshye b'Abanyamisiri, nabo mu gihe cya Dawidi bamufashije kugira ngo yarwananye nabo. Yagiye kurwana arabatsinda b'Abanyamisiri. Harimo abagabo bapimaga ngo za kabiti 5. N'abantu bari aho ngaho, abo ngabo Dawidi yatumye ba Benaba na ba Yehoyada barabatsinda. Barabaga baturukaga mu Misiri bazaga gutera Dawidi. N'abantu rero twarimo tuvuga abantu babayeho batari boroshye bibihanda bateye ubwoba. N'ubushakashatsi bwakozwe n'umugabo Timishafi avuga uburyo bari batoroshye, ariko Imana ikagenda ishyigikira ubwoko bwayo bakabunesha, bukabatsinda nyine rimwe na rimwe. Ariko iyo Abisirayeli bagomaga, Uwiteka arabatezaga nyine bakabatsinda bakabakubita kugira ngo bagarukire Uwiteka. Murabizi ko Yesu ubwo yarwanaga hari amahanga 5 atatsinze, bitewe n'uko Imana ngo ari yabikiye kugira ngo
bazagira nyine umurimo bazajya bakora kugarura abantu b'Uwiteka bwo bazaba. Ikindi muri bari abantu b'abanefilimu twavuze, iyo usomye mu mateka bavuga ko ngo mu gihe cya Nowa, buriya Nowa yakijwe mu bintu bitari byoroshye, bavuga ko ngo abanefilimu bari abantu babi cyane, kandi hari abantu bateye ubwa muri biriya bihe ngo ku buryo umuntu yanigaga undi, baba bari kurwana, umwe yafata undi mu ijosi amunize amaso akavamo. Bari abantu batoroshye. Zo n'inyandiko ziri aho ngaho wazasoma ukareba. Iyo bavuga ko ngo bari abantu bateye ubwoba b'ibihanda babi cyane, iyo barwanaga umwe agize umujinya ashoboraga kuniga undi amaso agahita avamo. Ngayo nguko. Yes, reka mbabwire ikindi kintu kimwe. Buriya Goriyati yagiraga abavandimwe bandi nkuko nahoze mbibabwira. Yagiraga witwaga Eshibenob, yari umugabo ukomeye cyane kubera ko muri nyandiko yanditswe na Timishafi avuga yuko ngo yashatse no kumuhorera agenza Dawidi, kuko nawe yagiraga ngo ingabo ikomeye yapimaga ibiro shekeri 200. None ngo yashatse, yagiraga n'intwaro, yagiraga ngo n'inkota, ashaka ngo kuzica Dawidi, aramugenza n'igihe kinini. Ariko nyuma witwaga Abishayi umuhungu wa Zeruya aza kurwanira Dawidi, yica umugabo witwaga Eshibenob, arwanira Dawidi nyine kubera ko bari barashatse kuzihorera kuko ngo yari yarishe mwene wabo. Undi muntu na Amateka avugwa nyine aho ngaye, undi muntu yitwaga ngo Shibeshayi, nawe yari mwene wabo, bakonaga kwitangwa ni Sapi, ngo yabarishwe, ariko ngo yari afite umugambi nawe kwihorera ku bwa mukuru we. Abona abantu bavukanaga na Goriyati bashatse kugira ibyo bakora, ariko wari umugabo warwaniye Dawidi aramutsinda. Uyu mugabo rero witwaga ngo ni uyu murumuna, uyu muvandimwe wundi wa Goriyati, yagiraga ngo ikintu yarazweho gikomeye, yari umugabo munini ngo uteye ubwo wagiraga intoke 6 akagira n'amano 6. Yari umugabo uteye ubwoba cyane, ngo yarije nini cyane, ariko yigeze gushaka ngo kwica umwami, ubwo ni Dawidi nyine bavuga. Noneho ngo uwitwaga Shimeyi aramurwanirira, nyuma aza no kumwica. Ayo ni amateka arangwa, ndabona ariko Timishafi yabivuze. Umuhungu wa Shimeyi yitwaga Jonathan, yes, aza kumwica. Ayo ni amateka araho ngaho. None ayo maje yose cyangwa se abo bagabo banini bari baraho ngaho bateye ubwoba, mwitwaga Shibenob, undi yitwaga Sapi nkuko nari maze kwivuga, undi akitwa Rahim. Rahim niwe nagiraga ngo amano 6 ku maguru yose, akagira n'intoki 6, byose hamwe biteranya 24. Yari umugabo uteye ubwoba cyane, ariko bavuga ko ngo akomoka ku Banaki muri nawe nk'ibisanzwe.